Mwiriwe neza mwese abakunzi b'ibiganiro by'ubuzima kuri Hot 250 TV yacu yizeye wahageze ni Isabelle Dusengimana ubasuhuza mbahaye ikaze mu kiganiro cya none. Ujye wenda rimwe na rimwe uhura n'abantu bakubwira bati amakara avura uburozi, amakara asuzuma uburozi. Ese koko nibyo? Mu kiganiro cya none tugiye kuvuga ku makara, amakara uburyo avura, amakara indwara zivura ndetse n'uburyo akoreshwa, ariko tunarebe ngo ni ibiki by'ibanze ugomba kumenya ku makara, ibyo kwitondera n'abantu batemerewe kuyakoresha. Guhaye ikaze ukurikire iyi video kugeza irangiye kugira ngo ize kurangira nibura hari byinshi umenye ku makara. Guhaye ikaze kandi ngusaba gukora subscribe niba utarayikora. Yemwe we gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Amakara rero ni umuti mwiza cyane, akaba yaratangiye gukoreshwa mu myaka y'1750 ni imbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Aha rero Abanyegiputa bayakoreshaga mu kuvura indwara zitandukanye ndetse no gusukura amazi yo kunywa. Hippocrate ufatwa nk'uwatangije ubuvuzi nawe yagiye ayakoresha cyane mu kuvura indwara. Amakara turi buvuge rero ntabwo ari yandi ugura mu mufuka cyangwa se mu kadobo cyangwa se ayo gukoresha mu gucana ku mbabura, amakara ukura mu ziko, ntabwo ari ayo ngayo. Turaza kuvuga ku makara twagura muri farumasi yameze nk'ibinini cyangwa se ya makara wagura nk'ifu ariko uyakuye mu baganga b'imirire cyangwa se uyakuye muri farumasi cyangwa mu masoko acuruza imiti ivura. Aya rero niyo tugiye kuvuga uko abatunganijwe akagufasha mu buryo butandukanye. Aya makara rero nubwo ari ayo mu gikoni cyangwa se ayo dukoresha ducana atari yo dukomozaho, ariko niyo baheraho basukura cyangwa se bayatunganya akavanwamo ibindi bigatuma akora akazi kayo neza. Ibi rero bivuze ko amakara tugarukaho ni ya makara nyine y'umuti avura cyangwa se bongeramo nka olive oil kugira ngo adufashe. Amakara rero uzabona ko abasa umukara nubwo yose asa ariko ntabwo akora kimwe, abatandukanye mu mikorere ndetse no mu biti amakara yakuwemo. Amakara turi buvuge ni amakara aturuka ku nturusu z'umweru bakunda kwita maiden, hanyuma hari n'ibindi biti nk'imigano cyangwa se ibishishwa bya kokoye ku giti cya coconut nabyo bivamo amakara meza avura. Ushobora kwibaza ngo ese ubundi aya makara bayatunganya bate? Aya makara rero uburyo atunganywa ayakoreshwa nk'umuti bisaba kubanza kuyaha imbaraga zituma koko abasha kuba umuti. Hari ibyo bakuramo, hari n'ibyo bongeramo, kuko aya ngaha dukoresha ducana ubwayo yigiramo uburozi ntabwo wayakoresha. Aya makara rero nta mumoro agira, nta cyanga agira, ariko aboneka babanje gutwika bya biti bivura ku kigero cy'ubushyuhe bwa degre Celsius 600 ndetse na degre Celsius 900, yongerero gutwikwa bwa kabiri ku yindi nshuro kugira ngo kigombe cyangwa se kuri degre Celsius hagati ya 400 na 500 ku nshuro ya kabiri. Ibinyamakuru bitandukanye byandika ku buzima bitubwira ko icyo cyiciro cya kabiri aribwo bongeramo umwuka utangwa n'amazi cyangwa se ibyuya byayo mu gihe yabijijwe, hanyuma rero hakavamo kongerwamo na gaze yitwa oxida ari nabyo biha ubushobozi bwo kuba yakora nk'umuti. Mbere y'uko tuvuga ku kamaro k'amakara mu gihe wayakoresheje, reka tuvuge ku byitonderwa n'abantu batemerewe kunywa amakara. Ibi ngibi ni ingenzi kugomba kubimenya kugira ngo nujye kuyakoresha ububizi. Icyo nakubwira cyo ni uko ubusanzwe ubundi amakara buri wese arayemerewe, ari umwana, ari ingimbi, ari abagore, ari abagabo, ari utwite. Amakara mu by'ukuri ari n'uwonsa, abo ni bya byiciro tuzi ko ari nk'abantu b'imbaraga nkeya, imiti n'imwe baba batayemerewe, ariko ku makara barayemerewe rwose. Ikindi wazirikana ni ukuzirikana ko mu gihe wanyoye amakara uba ugomba no kunywa amazi ahagije. Kubera iki? Amakara ubwayo kubera ko asukura ntabwo ubwayo abasha gusohoka byihuse, ahubwo iyo ageze mu mubiri yakomeza guhumbahumba ibyo twakwita nk'uburozi buri mu mubiri n'imyanda yose, hanyuma akaza gusohoka asohokanye n'umwanda munini. Mu gihe rero utanyuye amazi ahagije birumvikana ko ushobora kugira ikibazo cy'umwuma.
Icyo ni icya mbere cyo kuzirikana mujyanyweye amakara y'umuti ugomba kunywa amazi ahagije. Ikindi nakubwira hari abayagura bakayakoresha uko biboneye. Ariko burya zirikana kuko ari byiza niba hari umuganga wabigusabye kuyakoresha cyangwa se uwizi imirire wabigusabye cyangwa se ahantu uyaguriye ubanze unababaze baguha amabwiriza ubahiriza mu kuyakoresha n'igipimo ugomba gufata bitewe n'uburwayi ugiye kuvura ukoresheje amakara. Niba ufite kandi ibisebe mu gifu cyangwa se mu mara ukaba kandi uheruka kubagwa mu nda mu gihe cya vuba ntabwo wemerewe gukoresha amakara. Igihe cyose kandi uri kunywa imiti iyo ari yo yose batugira inama ko atari byiza kuyivanga n'amata cyangwa se kuyinywana n'amakara. Ntabwo ari amata, ni amakara. Byaba byiza uyaretse ukazayanywa amaze iyo miti cyangwa se wakumva ari ngombwa ko amakara uyanywa bitewe n'impamvu zitandukanye ugategereza nyuma y'amasaha atatu umaze kunywa iyo miti cyangwa se ugategereza ukayanywa mbere y'amasaha atatu kugira ngo ubone kunywa iyo miti. Impamvu rero ni iki? Impamvu ni uko amakara ashobora gufata uwo muti umaze kunywa akawufata nk'uburozi buje kwangiza umubiri agasohora umuti mu mubiri, urumva ko nta kamaro waba ufite. Ibi bigendanaho no ku bagore bafata imiti yo kuboneza urubyaro ikozwe mu misemburo ya miti y'ibinini banywa cyangwa se iyo barya, amakara nayo ashobora kuyifata nk'uburozi akayisohora bityo ugasama bitaguteguye. Niba uboneza urubyaro ukoresha imiti yo kunywa ikoresemo imisemburo, amakara nawe yakore nka kuriya uyanywe mbere y'amasaha atatu kugira ngo iyo miti cyangwa se uyihorere kuyakoresha. Kunywa ku makara kandi ikindi kintu gishobora gutera ni uko bishobora gutera impinduka mu mubiri zitari nziza mu gihe umubiri wawe urimo uburozi. Wanyweye inzoga, wanyweye ibintu bihumanye, wanyweye umuti mwinshi, ako kanya ubundi uba ugomba kwita ibyo bintu ubigarura. Iyo rero ni impinduka twakwita ko ari nziza ku muntu ugiye gusuzuma ko umubiri we nta buruzi burimo kuko iyo uyanyweye ugomba kuruka. Yego, iyo ni impinduka rero n'uyanywa ukaruka ntuzumve ko ari byacitse cyangwa se ibindi. Birashoboka cyane ko amakara ashobora no gutera impatwe igihe cyose wayanyweye cyane hari indi miti uri gufata bitewe n'iyo miti ibinyabutabire biyikoze. Ubwo rero mu gihe wagize diyare cyangwa se igihe wagize impatwe kwituma impatwe cyangwa se constipation, ubwo iyo nayo ni impinduka ntuzirire kuvuga ngo nabitewe n'iki, amakara ashobora kubitera. Hari ishuri rikuru ryisumbuye ryo muri Amerika cyangwa se The American Academy of Clinical Toxicology riburira abantu kwirinda gukoresha amakara mu gihe habayeho nko kuva kw'amaraso cyane cyangwa se mu gihe ufite constipation. Ibi rero ni ku bantu bayakoresha bayanywa ari ukugira ngo wenda bivura ibintu bitandukanye. Kubera ko amakara twabonye ko ashobora gutera umwuma, urumva rero niba usanzwe ufite constipation ntabwo ari byiza ko uyakoresha kuko yabyongera. Tumaze kureba ibyitonderwa ku kunywa amakara, reka noneho turebe ngo amakara ubundi yakoreshwa ate, amara iki, kubera iki umuntu agomba gukoresha amakara, kubera iki mu rugo hagomba guhora ifu y'amakara. Dore impamvu rero, ubushakashatsi buvuga ko ubundi mu kuyakoresha garama imwe y'ifu y'amakara igendana n'umuntu upima ikiro kimwe. Sinzi niba mubisobanukiwe. Ubwo tuvuze nk'umuntu ufite ibiro 50 ubundi abagomba kunywa garama 50 ku munsi z'amakara ntazirenze. Nuko nguko babipima mu buryo budafite icyo butwaye, ibiro ufite bigendane na garama z'amakara uza gukoresha. Ariko muri rusange ubundi ubwa mbere cyangwa se ku muntu ugiye kuyanywa ugomba gukoresha garama hagati ya 50 na 100 niba uri umuntu mukuru ku munsi. Noneho ibipimo bishobora kugenda bihinduka bitewe n'inshuro aya makara ugomba kuyanywa. Urugero nka garama 12 zitangwa buri saha, garama 25 zigatangwa buri masaha 2 cyangwa se garama 50 zitangwa buri masaha 4 ari nacyo kigero twavuga ko ari umunsi ku muntu mukuru. Abana rero kuva ku mwaka kugeza ku myaka 13 ubundi agomba kunywa garama 10 ndetse kugera kuri 25. Ni ibipimo rero bikoreshwa mu kirahure cy'amazi. Ni amazi ukoresha, si umutobe, si urwagwa, si ubushera, ni amazi uba ugomba gukoresha. Bikaba byiza ari amazi y'akazuyaze, niyo abasha kugendana n'amakara agakora akazi kayo ko gusukura umubiri neza. Ayo mazi y'akazuyaze rero mu kirahure wenda cya 500 ml
uyavangamo na yafu y'amakara bitewe n'ingano y'ibiro ufite cyangwa se ugakoresha n'ikiyiko kimwe kinini cya garama 10 ku nshuro imwe ugiye kunywa ayo makara hanyuma ukavanga nayo mazi y'akazu yaze hanyuma ukaza kunywa ukirinda ko uyavanga n'imiti cyangwa se uyasomeza imiti akoreshwa kandi mu buryo butandukanye twavuga nko gushyira ku buroso bwawe ukoza amenyo kuyanywa wivura hangover ku bantu banywa inzoga turaza kubigarukaho mu gihe wanywa inzoga nyinshi cyangwa se kuyanywa kugira ngo igogora rigende neza gutumba mu nda cyangwa se kumva mu nda hatameze neza wayanywa ku bantu banuka igikara amakara wayagufasha kuyisiga ugabanya ububabare cyangwa se bwatewe no kurumwa n'udukoko cyangwa ibisebe kurumwa n'inzoka kuyanywa ugabanya uburozi wariye cyangwa wanyoye kuyanywa wirinda wenda kwangirika kwa selire umwijima cyangwa se mu mpyiko kuyisiga kugira ngo ugire uruhu rwiza kuyanywa ugabanya cholesterol cyangwa se bya bigimbo bibi mu mubiri kuyakoresha wivura ubushye kuyakoresha wivura umutwe ashobora kandi no gukiza ku muntu wanyoye imiti yica ubwo mvuze muri rusange muri make kugira ngo niba turi kumwe mu kiganiro uze kumenya none ibyo tugiye kuvugaho birambuye n'akamaro kayo nyirizina noneho mbirambura ibyo maze kukubwira nkibusa ko ari Hot 250 TV ukomeje gukurikira uri kumwe na Isabelle Dusengimana ukore subscribe niba utarayikora usharinge ibi biganiro kugira ngo ubumenyi ubusangize n'abandi kandi wibuke kuduha icyo igitekerezo cyangwa se icyifuzo muri comment tugiye kureba rero ku buryo wayakoresha n'akamaro kayo aka mbere ni ukoza mu nda koza mu nda gusukura mu nda ibiryo turya ibyo tunywa bigenda bisiga uburozi bunyuranye mu rwungano ngogozi ndetse n'imyanda inyuranye bitewe n'ibyo twariye amafumbire mvaruganda ibyongeyemo ibinyabutabire ibyo byose rero bigenda bisiga utwanda runaka mu rwungano ngogozi iyi myanda rero n'ububurozi bishobora gutera ingaruka zinyuranye mu mubiri harimo kugabanuka k'ubudahangarwa indwara z'ubwivumbure bw'umubiri bishobora no gutera kanseri iyo byabaye byinshi mu mubiri ni byiza rero ko ugomba gukoresha amakara kuko ni ingenzi kugufasha gusukura igasohora iyo myanda cyangwa se ibyo twakwita uburozi buri mu mubiri mu kubikora rero ukoresha garama 10 ubwo ni ikiyiko kimwe kinini cy'amakara mu kirahure cya mililitiro 500 cy'amazi y'akazu yaze ukabinywa mu minota 90 mbere yo kurya irindi funguro cyangwa se ukabikora mu minsi ibiri ikurikirana gutyo umunsi wa mbere wabikoze wa kabiri ukoze gutyo ibyo bintu bikoze nta burwayi na bumwe urwaye no gushaka kwiyitaho usukura umubiri ibyo birumvikanye muri gihe rero ikintu usabwa mu gihe wakoresheje amakara ni iki ikintu ubusabwa ni ukurya ibiryo bitongewemo ibinyabutabire cyangwa se bitatunganijwe imboga nyinshi imbuto nyinshi amafi yayandi atarorowe inyama z'amatungo zarishije cyangwa se zidahabwa bya biryo byo mu nganda ukibuka kunywa amazi ahagije kugira ngo utaza kurwara impatwe cyangwa se umwuma niba kandi uramutse ugize impatwe mu gihe wakoresheje amakara afata ikirahure cy'amazi y'akazu yaze ukamuriremo indimu ndetse n'ikiyiko cy'ubuki ujye ubikoresha buri minota 30 kugeza wumva witumye neza ubwo ni uwundi muti nawo mbarangiye mu gihe wagize constipation icyo ubwo ni uburyo bwa mbere gukoresha amakara wisukurira ubuzima utarwaye hanyuma ku bantu bafite ibinure byinshi mu mubiri nabyo biragendana kuko ubushakashatsi bugaragaza ko gukoresha amakara birwanya cholesterol mbi ahubwo bikongera inziza kuko ibinure hari ibyiza hari n'ibibi ibi rero bibi amakara arabirwanya hano rero ukoresha uzagarama 10 kandi ntukoreshe amakara wenda uri gufata indi miti hanyuma ugafata ayo makara ukayashyira mu kirahure cy'amazi y'akazu yaze ugakoroga ukanywa ukibuka kunywa amazi ahagije ikindi ni ukugira uruhu rwiza n'umubiri muzima ibyiza by'amakara urumva ko ntago birangirira ku mubiri imbere cyangwa se mu kuyanywa ahubwo n'inyuma ku ruhu amakara arafasha mu kurwanya impumuro mbi nk'ibyuya ibiheri byo mu maso kurumwa n'udusimba izuba uruhu rwawe rwangijwe n'izuba kurumwa n'inzoka n'ibindi
Aha rero ukibuka ko kuyakoresha yonyine niba ugiye kuvura uruhu bidakora cyane aho kongeramo amavuta ya coconut cyangwa se ayo olive kugira ngo uvange ne yamakaruko ruruvange wisiga ahantu hafite ikibazo niba ari mu maso urakora maske y'amakara ifu y'amakara na olive oil cyangwa se coconut oil wivure niba rero urumwe n'uruyuki cyangwa se ivubi cyangwa se kandi gakoko nyamuca uvanga rero igice cy'akayiko gato kayo kanya mavuta ya yerayo cyangwa se coconut ndetse ukabivanga nakanini kamwe kamakara muri farumasi habamo ibinini by'amakara utagiye kugura muri farumasi bakoresha ifu y'amakara ikiyiko kimwe hanyuma rero kasiga handi warumwe n'agasimba cyangwa se n'uruyuki cyangwa nibindi ukabikora buri minota 30 wabanje kuhoza neza ahantu harumwe ku rugo ruvange womika ahantu harumwe rwose nyuma y'iminota 30 wongere gutyo mpaka ashobora kwanduza wenda ahantu wasize ni byiza ko upfukaho n'agatambaro kugira ngo yirinde kantu hose yagenda uhasiga amakara kandi urabizi ko amakara nyine agira ibara mukara wijimye niba rero ari nk'inzoka yakuriye kwigomboza cyangwa se kwivuza ako kanya ubutabazi bw'ibanze uzahana inzoka irumye ushaka igitambaro gihagije gishobora kuzingira ahantu inzoka yarumye wenda nk'inshuro ebyiri icyo gitambaro ukinika mu ruvange rw'amakara n'amavuta ya kokoa hanyuma rero ukakizengurukiriza hanyu handi inzoka yarumye hanyuma ugashyiraho n'ikindi gitambaro gisukuye buri masaha abiri cyangwa atatu wongera ukabikora gutyo ariko ukabanza koza neza aho ngaho uburi kugenda usohoramo ubumara bw'inzoka kuko inzoka igira ubumara ari nacyo kintu kica abantu barumwe n'inzoka ubwo bumara rero amakara agenda bukamuramo kuko amakara akamura uburozi nyine niba rero wenda ari ibihe rushaka kwivura mu maso ni ukuvanga cya kiyiko kimwe cy'amakara ukayavanga n'umutobe w'igikakarubamba hanyuma urwo ruvange rero ukarusiga ahantu hari ibiheri kugeza byumiyeho ukaza koga nibura rero iyo urategereza iminota y'icumi ukarabe neza n'amazi y'akazuyazi winyuguze bihagije ibiheri bizakira reka rero turebe ku kijyanye no kurwanya uburozi kuvura uburozi gusuzuma ko umuntu yarozwe bikunda no gukoreshwa n'abantu benshi bavuga bati ngomba kuba mfite ikiro cy'amakara mu rugo kugira ngo ntihagire umwana ugire ikibazo cy'umuntu mukuru nzamusuzumisha amakara amakara yego arwanya uburozi kuko arabukamura rero akenshi akoreshwa mu kugira ngo avane ubwo burozi mu mubiri ntabwo ari uburozi ariko bw'amoko yose ahubwo ni uburozi bwatewe n'ibyo wariye urugero wariye ibiryo byarengeje igihe cyangwa se wariye ibiryo bihumanye bitewe wenda n'agasimba kaguyemo gafite ubwo burozi cyangwa se wariye imiti yica udukoko yica imbeba imiti iterwa ibimera amadedeti ibyo iyo miti rero ushobora kuyikura mu mubiri ukoresheje amakara cyangwa se wakoresheje amafumbire mvaruganda ushiduka wa yari utabizi mercure cyangwa se wanyweye imiti irengeje urugero overdose imiti wanyweye kwa muganga bakwandikiye waharengeje urugero amakara rero imiti twavuga nka paracetamol ushobora kunyuza irengeje urugero aspirine opium n'indi miti itandukanye nka morphine ushobora rero kuyakoresha ubwo burozi kugira ngo ubukamure mu gihe wakoresheje ibyo mvuze haruguru mu gihe cy'uburozi rero ni ngombwa no kuyita gukoresha ayo makara byihuse ariko ukajya no kwa muganga bakareba niba nta kintu byangije nk'umwijima cyangwa se ibindi bice by'umubiri mu kuyakoresha rero nizagarama 50 ku muntu mukuru kugeza kuri garama 100 ku munsi uva ugenda uvanga mu kirahure cy'amazi y'akazuyaze ukanywa abana bo ni guhera kuri garama 10 kugeza kuri 25 mu kirahure cy'amazi y'akazuyaze iyo yahumanye cyangwa se iyo yanyweye iyo miti cyangwa se yanyweye imiti irengeje urugero uhita ubigarura niyo mpamvu uzumva abantu bakubwira bati umwana namuhaye amakara none yarutse ndabigenza gute aba yahumanyijwe wenda n'ibyo yariye cyangwa se n'ibindi bishobora guhumanya ubuzima mu gihe rero abigaruye ni ikimenyetso cyiza ko ari buze gukira kuko amakara ashobora kubimaramo ariko ukihutira no kujya kwa muganga ukanakomeza kumuha amakara gukomeza kumuha amakara kugeza ku birahure amazi ukamuha amazi kugeza ku birahure 12 ndetse na 16 ku munsi bituma amakara atamutera umwuma
Iyo rero ari uburozi bwatewe n'ibyo kurya gusa, umuntu mukuru akoresha garama 25, umwana ni garama 10. Hanyuma rero amakara ntagakora ku burozi bwatewe n'ibintu by'ibinyabutabire bikomeye nka cyanide, lithium, ibinini by'ubutare, uburozi bwatewe na aside zikomeye cyangwa se base zikomeye cyane. Amakara ntago bivura. Tuzavuga uti ngomba kurya za aside kugira ngo kuko mfite amakara, ntabwo amakara akora kuri ibyo bintu bikomeye cyane, ku burozi bukomeye cyane. Yemwe we genda ho turatsinze 250 nukuri ndabemeye.